Mu mwaka wa 2017 nibwo hasohotse filime yitwa Secret Superstar, yakinwemo umukobwa w'imyaka 14 wari ufite inzozi zo kuzaba umuhanzikazi ukomeye cyane, amahanga yose akamumenya. Ariko yari afite ise w'imitekerereze ikomeye cyane utariyumvishaga yuko umuziki atari ikintu cyo gufasha umuryango we. Ise ntiyumvaga yuko umwana w'umukobwa ashobora kuzaba umuhanzikazi ngo isi yose imumenye, bigatuma se ahora amubuza yuko yakurikira inzozi ze zivanzemo umuziki, ahubwo akamuhatira amubwira ngo jya ukora iki ngiki cyangwa se ujye ujya kwiga bikomeye, kandi umwana ntabwo yabishakaga. Filimi itangira batwereka umwana ari muri gare ya moshi batembereye. Mu gihe abana bari bishimye, we yafashe gitari atangira gucuranga, abana barumirwa. Mu mwanya muto hagaragara umwana w'umuhungu wari ufite icyapa cyangwa se urupapuro rugaragaza amarushanwa azaba ejo. Araza arababwira ati buri wese ufite impano ejo azayigaragaze, uzatsinda azabona ibihembo bishimishije. Umwana w'umukobwa ahita afata cya gipapuro. Mu kanya gato batwereka ageze iwabo, abyereka nyina, amubwira n'icyifuzo cye. Nyina amubwira ko ise adakunda ibyo bintu by'umuziki, ariko amubwira yuko afite igitekerezo ngo aze gucunga se mu gihe arimo kurya, amubwira icyifuzo cye, hari igihe se yabyemera. Mu gihe umwana yari ategereje se, nko mu ma saa 1 z'ijoro se yari amaze gutaha. Mu gihe bamuhaye ibiryo, ise atangiye kurya, umwana nk'aho yakamubwiye cya kiganiro, ise yumva ibiryo nta munyu urimo, isahani ahita ayimena hasi, ayikubita hasi. Umwana abona ntabwo byoroshye, ahita afata rwa rupapuro atangira kuruhanaguza ibiryo. Mu mwanya muto batwereka umwana ari kubwira nyina ati ntabwo bino bintu bishobora gushoboka, mbivuyemo. Nyina aramubwira ati ihangane mwana wanjye. Nibwo umwana yahise afata ishuri ryo gufata gitari, agatangira gucuranga, agatangira gutanga amajwi ye ku ibanga rikomeye cyane. Yauploadinga indirimbo ze akoresheje gitari, azauploadinga ku mbuga nkoranyambaga nka YouTube. Mu minsi mikeya akiva ku ishuri, agiye kubonabona indirimbo yarebwe na miliyoni 30, atangira kwishima. Ayibwiye nyina, nyina aramubwira ati none se mwana wanjye, bino bintu papa wawe naramuka ayibonye azakugira ate? Umwana aravuga ati ntabwo papa azayibona. Mu minsi mike batwereka ise atahutse avuye ku kazi gakomeye cyane. Ubwo se yari yicaye imbere ku meza ari kureba muri televiziyo, umwana w'umukobwa yari yamaze kuba icyamamare kugeza n'aho abanyamakuru batangira kumuganiraho. Byari biteye ubwoba cyane kuba ise w'umukobwa yanga ko umwana we aba umuhanzi, none akaba agiye kubona ko abanyamakuru batangiye kumuganiraho. Gasaza ke kitwaga Gudu, mu gihe kamara kubona ise atangiye kwitegereza televiziyo, gahagurukana icyayi karaza akakiwumena ku nda. Ise ajya kwihanagura, ya televiziyo bahindura amakuru. Mu gihe umwana w'umukobwa yari arimo aba icyamamare, yishimira ukuntu ibintu bigiye kugenda neza, ise aramuhamagara ati nyereka amanota wagize. Umwana w'umukobwa aramubwira ati papa, nagize amanota mabi, ariko ubutaha nzabigenza neza. Ise aravuga ati ibi ngibi biri guterwa na muziki wawe, genda unzanire gitari yawe hano nkwereke. Umwana w'umukobwa yikoza mu cyumba, aragenda azana gitari, ayigejeje impande ya se, ise ahita afata icyuma acagagura ya mirya ya gitari kugira ngo umwana w'umukobwa atazongera gucuranga, kandi gitari niyo yarimo imugeza ku nzozi ze. Umwana w'umukobwa ararakara cyane, abwira se ati ntabwo gitari iri mu nshingano zo kwiga. Ise agiye kumukubita, nyina aramutambamira. Batwereka umwanya mutoya cyangwa se mu minsi ishizeho gato, ise ari gutegura umuryango we, abwira nyina ati itegure na ka gasaza ke kitwa Gudu, ati tujye mu bukwe. Mu gihe barimo bitegura, nyina asohotse bagiye kugenda, ise arebye mu ijosi rya nyina asanga nta mukufi urimo. Aravuga ati ni gute udashobora kwambara umukufi? Genda uwambare, ntabwo umugabo w'umwenjenyeri muri iki gihugu ashobora kuba ari kumwe n'umugore we baserutse nta mukufi wa zahabu yambaye. Nyina aramubwira ati umukufi ntawo mfite. Mu by'ukuri umukufi nyina yari yarawufashe arawugurisha, awuguriramo laptop nziza cyane y'ubururu y'umwana w'umukobwa we, kugira ngo umwana w'umukobwa akabye inzozi. Nyina yaramukundaga. Ise w'umukobwa abwira nyina ati: "Genda uwushake, ntabwo twajya mu bukwe utambaye uwo mukufi." Nyina yikujije mu nzu, umukufi arawubura. Umukobwa ahita yinjira, aramubwira ati: "Mamayi wanjye, ni gute ushobora kuba waragurishije umukufi wa zahabu kugira ngo ukunde ungurire laptop?" Nyina aramubwira ati: "Nagira ngo byibura ugaragaze ibyishimo mu maso yanjye, mwana wanjye." Ati: "None se papa turamubwira iki? Biragenda bite?" Nyina aramubwira ati: "Ngiye kubeshya byibuza." Mu kanya gato umwana w'umukobwa arakingura. Akimara gukingura asanga se yabyumvaga. Ise arabwira ati: "Ni gute ushobora kugurisha umukufi wanjye kugira ngo ugure iriya laptop? Ndabyemeye noneho, umugore wanjye nagutekereza ni imikino muhora munyina." Ariko ntabwo ise yari ataramenya yuko umwana w'umukobwa yabaye icyamamare kuri YouTube. Ahita abwira umwana w'umukobwa ati: "Sohokana musaza wawe Gudu, ngira utuntu nikorera." Atangira gukubita nyina. Mu gihe yari arimo amukubita bikomeye cyane, umwana w'umukobwa yahise yinjira, abwira papa ati: "Papa, ntabwo bishoboka kuba wakubita mama bigeze aha ngaha, nta nubwo iriya laptop nkikeneye." Ise w'umukobwa aramubwira ati: "Hajye ujya hari na laptop, genda uyizane." Umukobwa ahita agenda yizana n'uburakari bwinshi. Ise w'umukobwa abwira nyina ati: "Genda ujugunye iyi laptop, niyo wayiguze, genda uyirenze igipangu." Umwana w'umukobwa yari yahaze ubugome bwa se, ahita afata ya laptop, aragenda ayirenza igipangu, irashwanyagurika. Inzozi z'umukobwa zari zibaye nk'izizimye. Hanyuma nibwo yasubiye ku ishuri ababaye cyane. Ariko ku ishuri hari umwana w'umuhungu, ariwe wa wundi wagaragaje ibyapa by'amarushanwa, witwa Citani cyangwa se Citu. Abwira umwana w'umukobwa ati: "Kubera icyo ubabaye?" Amubwira ibyamubayeho byose. Umwana w'umuhungu aramubwira ati: "Humura, byose bizarangira, ariko nanjye mfite ababyeyi bameze gutya. Gusa njye hari icyo nyikurusha: mfite telefoni ushobora kuba uri gukoresha mu gihe iriya gitari idahari, ndetse na laptop." Arongera anamubwira ati: "None se ko hari umugabo ukomeye cyane ushinzwe gufata impano, nta kuntu wamuvugisha?" Umwana w'umukobwa aramubwira ati: "Birashoboka gute ko nta gikoresho mfite cyo kumuhamagara?" Cita aramubwira ati: "Giye mfite nomero ze, reka tuze kumuhamagara." Mu gihe bamuhamagaye, nomero zanga gucamo. Batashye bigiye imbere gato, nomero zicamo. Wa mugabo ahita amuhamagara. Umukobwa amubwira ibibazo bye byose. Ariko icyatangaje umugabo, ntabwo umukobwa yashakaga yuko yamamara, ahubwo yashakaga ko amugeza ku bashinze cyangwa se ku bacamanza bakomeye cyane, bakabasha gutandukanya se na nyina, kubera ko byari bikomereye umwana w'umukobwa cyane. Umugabo abwira umwana w'umukobwa ati: "Akira itike, uze gutega indege, ejo uzagaragare hano muri studio zanjye, ubashe kurikodinga indirimbo." Umwana w'umukobwa arabyishimira cyane. Bukeye bwaho batobora ikigo, umwana w'umukobwa yurira indege, aragenda, arikodinga indirimbo neza cyane iryoshye. Mu gihe bagisohoka, umugabo abwira umukobwa ati: "Urifuza iki ko numvise indirimbo ubishoboye?" Ati: "Ndifuza ko undangira umushinjacyaha cyangwa se umucamanza cyangwa se umuntu ukomeye kugira ngo atandukanye data na mama, kuko birakomeye cyane." Ati: "Nicyo nsabye." Ati: "Ndakigukorera." Baragiye, umukobwa aragenda arega se, ndetse amuha ibipapuro bikomeye cyane. Umushinjacyaha amuha ibipapuro bishobora guha gatanya ise na nyina. Umukobwa arataha. Ageze kwa nyina, abwira nyina ati: "Buriya ngiye mvuye kurega papa, mugomba gutandukana." Nyina abwira umukobwa ati: "None se mwana wanjye, bino bintu ukoze ni ibiki?" Ni umukobwa aramubwira ati: "Jyewe nyemerera mutandukane na papa, nzabatunga kandi bizashoboka." Mu gihe isi yatahukaga yishimye anezerewe, abwira bo, arababwira ati: "Nishimiye kubona akazi gakomeye cyane mu gihugu." Mu gihe nabo bari bishimye ko isi agiye kugenda, umugabo areba umukobwa ati: "Mukobwa wanjye, ugomba kwikuramo ibyo ufite byose, nkakujyana muri icyo gihugu tukimuka, kandi ningerayo nzahita nkushingira umuhungu uriyo w'umugabo dukorera, w'umukire cyane ukomeye." Umwana w'umukobwa biramucanga. Yegereye nyina, amubaje nyina, aramubwira ati: "Ntabwo bishobora gutandukana na se, umwana wanjye, ntabwo nabona ibibatunga." Umwana umukobwa yahanaguramo ibintu by'imiziki, impano ze zose zari zimaze kuzima birangiye. Ajya gusezera ka kana kitwa Ncita. Chita aramubwira ati: "None se bigenze bite?" Umukobwa aramubwira ati: "Nuko nyiri iby'imiziki nabivuyemo." Bongera kutwereka bageze ku kibuga cy'indege, mu gihe umwana w'umukobwa yari yikoreye ka kagitari Chita yari yarakamukoreye neza, yongeye yararegeye imishumi, icyo twakwise imirya. Mu gihe ise yari arimo yishyura amafaranga menshi cyane, baramubwira ati: "Igikapu hari igikapu utishyuriye," ati: "Kandi ugomba kukishyura 4500 by'amarupe y'amahinde." Ise mu gihe yarebaga ikintu agiye kwishyura, agiye kureba abona ni gitari. Abwira nyina ati: "Ntabwo bishoboka kuba iyi gitari ariyo ngiye kwishyurira, ndayiyanga n'ubuzima bwanjye bwose. Ese ubundi ko mbajyanye, ibintu by'imiziki birangiye gute, mwakwikorera gitari? Ifata ugende ujye kuyijugunya hariya muri Mondisi." Nyina ararakara cyane, ahita afata ya gitari aragenda ayijugunya mu ngarane. Nyina ararakara. Ubwo uwo munsi nibwo nyina noneho yari agaragaje uburakari. Ubundi mbere twagatangiriye, igihe filimi yose yagatangiriye, nyina uyu mugore ntabwo yigeze arakara cyane uko yarakaye. Abwira umugabo ati: "Wa mugabo we, ndakwanze, ndakwanze kandi n'umutima wanjye wose." Ise aramubwira ati: "Nagukubita urushyi ubu ngubu uramutse ukomeje kumbwira aya magambo." Nyina aramubwira ati: "Beshye, ahangaha turi ku makamera, kandi wari ubizi yuko umukobwa wawe yabaye icyamamare gikomeye cyane ku isi yose. Ese wari ubizi yuko umukobwa wawe yagiye kuturega, abasha guhabwa impapuro zikomeye cyane za divorce, gatanya? Ubu uzi ko mbishatse njye nawe twahita dutandukana?" Ati: "Dore impapuro umukobwa wawe yagiye gukora, yarakureze, ubu amahanga yose arabizi. Ibeshya unkoze urwo rushyi urebe ukuntu ibintu bimeze." Umugabo aramubwira ati: "Bino bintu mwakoze ni ibiki? Ubu ngubu njye nahita mbirukana." Umugore ahita afata icyemezo cyo kubwira umugabo ati: "Wa mugabo we, igihe wahereye uduserereza, reka twisohokere twigendere." Umugabo aramubwira ati: "Nimugende, n'ubundi simbakeneye, ndashaka ko nigerera mu gihugu cyanjye njyenyine, n'ubu ntabwo nari mbakeneye." Umugore ahita afata icyemezo cyo kwisohokera cyane, ariruka, ariko umugabo abona umugore nta mikino afite. Bageze imbere, umugabo atangira kumwiruka inyuma, abwira umugore ati: "Garuka, ihangane, bino bintu ndimo ntabwo birongera." Ati: "Ihangane, garuka tugende, garuka mugore wanjye, ngwino tugende." Umugore arabyanga, arinda agera ku marembo y'indege, na ndetse n'abasekirite barinze indege baramubwira ngo: "Nuramuka usohotse iyi ndege ntabwo urongera kwinjira, wa mugore we." Umugore aramusubiza ati: "Icyaba cyiza ni uko ntakongera kwinjira muri uyu mwobo w'indege urimo iriya nyamaswa y'inkazi cyane ngo ni umugabo." Arasohoka, ageze hanze umugabo arakingura, aramubwira ati: "Nyamuneka madamu wanjye injira, ihangane, mbabarira." Umugabo nibwo yari amaze kubona agaciro k'umugore we ndetse n'umwana we. Mu gihe umugabo yari arimo yinginga umugore, umugore yahise afata utwana twe barigendera, bajya no gutora ya gitari yabo, barigendera, bahunga umugabo, tayari baracika. Ese wabyemera gute? Uyu mugore ko nta nzu yagiraga, akaba nta n'akazi yari afite, nta n'ikintu na kimwe yari afite, yari kubaho gute n'aba bana? Mu mwanya muto Nshita ahamagara wa mukobwa, aramubwira. Mu kanya gato bareba ahantu batira telefoni, bahamagara Nshita ndetse na wa mugabo wamujyanye muri studio. Wa mugabo abwira umukobwa ati: "Nyamara dore bagiye gutanga award, bagiye gutanga ibihembo by'abahanzi bifashe neza muri uyu mwaka, wahagera ukareba ibitangaza bigiye kuba." Umwana w'umukobwa aramubwira ati: "Nta tike mfite kandi ndi kumwe n'umuryango wanjye." Umugabo ahita yohereza itike, bahita bajya aho award ziri gutangirwa. Mu gihe umwana w'umukobwa yari ari imbere aho ngaho, agiye kubona abona umuhanzi bita Munari Takur. Munari Takur yari umuhanzikazi ukomeye cyane wari uzwi, wari usanzwe ufata ama award menshi yo mu Buhinde. Abahanzi cyangwa se abajaji bashinzwe kujajinga, mu gihe bahaye award wa mugore Munari Takur, kubera ko yari asanzwe azi ko bahora bamurya, bahora bamugurira kugira ngo abone izo award, Munari Takur yavuze yuko iyo award atari we ishinzwe cyangwa se atari we wayikoreye, ahubwo hari umuhanzikazi ukizamuka niwe ukwiye gufata iyo award. Ati: "Si uwo muhanzi yitwa nde?" Ati: "Yitwa Insiya." Ati: "Insiya ashobora kuba ari hano." Umukobwa we yanga guhaguruka, ka kana kanga guhaguruka. Umugabo ahita avuga ati: "Mumurike amatara hano, dore Insiya yicayemo hano." Mu gihe umwana bamumurikagaho amatara, yahise ahaguruka aragenda, yishimira itsinzi. Iyo award yarimo amafaranga menshi cyane ahambaye, ntabwo bari kubaho mu buzima bubi mu gihe babonye iyo award. Inkuru irangira gutyo. Abana, umuryango w'umudamu ukira gutyo, ubona amafaranga, naho ya nyamaswa bayikuraho. Iyi nkuru yigisha ivuga iti: "Nyamuneka uramenye ujye ubasha kureba ikiri mu mwana wawe. Nimba ushoboye kumushyigikira, ujye umushyigikira, ahubwo ntukamubuze ibyo ari kugana, kubera ko ntiwamenya ikizamukiza icyo ari cyo." Bye bye, Imana ibandindire, tuzongera mu yindi nkuru. Murakoze, Imana ibahe umugisha.